Big Talent Media. Ibihe byiza nanone nshuti bakunzi ba Big Talent Media, muri benshi cyane turabizi kandi tuba twishimiye kubana namwe mu biganiro bitandukanye ndetse n'ubucukumbuzi butandukanye tugenda tubagezaho. Uyu munsi nabwo nkuzaniye ubucukumbuzi nzi ko buraza kugushimisha, ariko ntaratangira neza. Reka nkwibutse ko twagiye twongera muri content tugenda tubagezaho. Hari content cyashya twagiye dushyiramo, urugero hari nk'inkirigito. Nizere ko zabaryoheye kandi ko tuzakomeza kugenda tuzibagezaho. Mukomeze rero kwirinda COVID-19 nk'icyorezo kitwugarije. Uyu munsi wa none naguteguriye ikintu cyiza cyane. Naguteguriye uburyo ushobora kuba wakonekta internet y'ubuntu. Nubyumva urumva ari nk'inzozi, ariko uze gukurikira urabona aho duca kugira ngo bikunde. Gukonekta internet y'ubuntu, urabizi hari uburyo ugera nko kuri wifi ukaba wayikonekta udakoresheje nyine data zawe, ibyo ngibyo murabizi. Ariko nanone ushobora kuba udafite wifi, udafite na data, ariko ugakoresha internet y'ubuntu. Ibyo ngibyo kugira ngo bikunde nuko nkuko tuzi ko hari ibigo biba bifite nka wifi cyangwa se amaposita bafite nka wifi, hari n'ahandi hantu ku isi haba server cyangwa se servers ziba zifite internet y'ubuntu, ariko kugira ngo uyikonekte bisaba guca mu nzira zihariye. Izo nzira nizo ngiye kugusobanurira, tugendane nuzikurikiza urabasha kuba wagera ahantu wa connecta internet y'ubuntu ivuye kuri za server ziba ziri ahantu hihariye. Ubwo reka dutangire. Mfite telefone yanjye ndayatsa. Mukurikire, nimara kuyatsa nderekeza muri Google Play Store, aho dukura application nyinshi zidufasha gukora ibyo dushaka. Nitujya muri Play Store, muri search tudatinze, kandi nyine dushakira application turandikamo ijambo Droid VPN. Droid VPN. Ukabyandika neza, ukagenzura ko twabyanditse kimwe n'ubyandika nabi biranga. None ukajya kuri search gashakisha, baraduha result imeze gutya. Iyi ngiyi ije hejuru, hanyuma dukore install. Nidukanda kuri install dutegereze. Mumaze kubimenyera ko biterwa na connection dufite. Biterwa na connection dufite. Turategereza, murabona ko yamaze kuba downloaded. Igisigaye ni install. Noneho yamaze kuba downloaded na install, icyo dukora turajya kuri open. Tukimara kujya kuri open baraduha screen imeze gutya. Turajya kuri start, murebe neza. Nitujya kuri start baratubaza username na password. Icyo dukora turashyiramo username yo dushaka yari yose na password yari yose dushaka. Ngewe wenda reka nshyiremo izina ryanjye Gilbert. Na password wenda reka nshyiremo Talent Media. Bifatanye. Noneho ngemeze. Ubwo nawe urashyiramo ibyo ushaka. Nje kuri save. Noneho nimara kubyemezamo, twamaze gushyiramo username na password, tureta tujya hano hejuru hari udukoni dutatu. Murebe neza nitumara kujya hano hari udukoni dutatu.
hari amagambo araza atandukanye harimo nka account upgrade, rewards, logs, check IP n'ibindi. Twebwe icyo dukora turahita tuza kuri settings muharebe neza, muhakande. Noneho nimumara kuhakanda kuri settings mureba hano handitse UDP settings ni hano ha gatatu sorry. Noneho uhakande. Numara kuhakanda ikintu gikurikiyeho urareba ahanditse remote UDP port, niho hambere remote UDP port. Numara kuhakanda urabona harimo 0, urasanga handitsemo umubare 0, urawusiba. Hanyuma uhite wandikamo imibare ngiye kukubwira. Imibare urandikamo nizere ko turi kugendana n'uyica, ntabwo birakunda. Ni nk'imibare iranga iyo server tugiye kujya twuzuzamo buriya server yose ifite imibare iranga. Hanyuma dushyiremo imibare 5 4 3 2 mubirebe neza, nizere ko ariyo mwashyizemo. Hanyuma dukande, tugiye guhita dukanda OK nyuma yo kwandikamo iyo mibare. Ubwo ni nko kuyemezamo, mukurikire. Noneho nitumara gukandamo iyo mibare tumaze kuyemeza, turete tujya handitse local UDP port. Ubwo ni munsi ya handi handitse remote UDP port, local UDP port. Tuwakande, naho murabona ko harimo 0. Noneho niba harimo 0, ko ikintu kigumamo ni 0 n'ubundi ni 0, ntabwo turayihindura. Dukande kuri OK. Noneho niturangiza gukanda kwemeza anga kuri local UDP port, turete tujya kuri choose UDP mode. Murahabona hano hasanzwe hariho nomo, ubwo turahakanda naho. Noneho nituwakanda murabona baduhaye nomo, baduhaye mode 1, baduhaye compact V2. Ibi byose mubikurikire, niwica akantu na kamwe birahita byanga, mukurikire neza. Turita tujya handitse kuri mode 1, aba ariho twemeza. Murabona ko handi hari nomo, hahindutse hahita haba mode 1. Noneho nitumara kurangiza handitse mode 1, turahita tujya hasi ahanditse T count. Mukurikire neza cyane atagira umuntu usigara, tubashe kuba twaconnect internet y'ubuntu ubuzirahereza, ku buryo uzajya uhora ufite internet y'ubuntu utiri ugura amayinite. Noneho ikintu tugiye gukora, murabona ko handitsemo umubare 7 kuri T count twahakanze. Turahita tukuramo iyo 7, twandikemo iyi mibare ngiye kubabwira 3 0 0 0. Ubwo ni 3 n'amazeru 3, bikaba ibihumbi 3. Mukurikire neza n'ubyica biranga. Noneho nayo tuyemezemo. Noneho niturangiza kwemeza kuri T count ibihumbi 3, turahita tujya kuri R count, ni iri hasi cyane. R count duhanagure 14 baduhayemo. Nitumara kuyihanagura duhita twandikamo 0 yonyine. Nuburenza undi mibare bireta byanga. Kwiza ubungubu aho tugeze, turi mu nzira yo gukoresha internet y'ubuntu bivuye kuri servers ziba ziri ahantu hatandukanye, nkuko tuba tuzi ko na wifi ziba ziriho zitanga internet y'ubuntu. Izi ni server rero ziba zitanga internet y'ubuntu ziri ahantu hatandukanye, turahabona. Noneho dukande kuri OK. Nitumara gukanda kuri OK, tureta tujya kuri back ni nko kugaruka inyuma. Turajya hano kuri aka fresh. No tujya kuri aka fresh, ikintu turakora, turajya handitse TCP and HTTP. Muri kuhabona buri step yose tugomba kuyigenda naho neza. Noneho tujya handitse remote TCP port. Muri kuhabona niho hambere remote TCP port. Noneho ikintu dukora, murabona ko hasanzwe harimo 433. Ikintu dukora, turashyiramo imibare 110 cyangwa se 110. Nitumara gushyiramo 110, turahita tujya handitse noneho local TCP port. Turahanaguramo 0 dusanzemo, dushyiremo 33006 ukabyandika neza. Hanyuma ugakanda OK. Wamara gukanda OK, urahita tujya kuri send HTTP headers. Ubwo send HTTP headers urahita uzana
urahita wemeza akangaka kari ahangaha ugakurure ukagire on. Urabona ko kari off. Urabona ko maze kubikora nkagize on gase kaza mu ruhande rw'iburyo. Noneho turahita tugaruka kuri send http mode. Ikintu tugiye gukora noneho tugiye kujya kuri set http headers. Nituhajya kuri http headers, click on editor. Murebe hano hasi hari ahantu hari handitse generator. Reka wena nsubira inyuma gato mu birebe. Mbanje kujya kuri set http headers. Noneho nkijya kuri http headers baduha screen imeze gutya. Bakiduha screen imeze gutya, hari ahantu hasi handitse validate, save na generator. Ikintu nkora no guhita nkanda handitse generator. Tukimara gukanda kuri generate baraduha screen imeze gutya. Hanyuma ikintu dukora turareba hano habanza handitse URL na host. Turahanagura amagambo yose arimo. Hanyuma nitumara kuyahanagura tugiye kwandikamo net1 turandikamo net1.co.zw. Ukurikire neza tubyandika kimwe. net1.co tukabyandika mu magambo manini .zw. Noneho nitumara kwandikamo aya magambo muri URL cyangwa se universal resource locator na host, turahita tuza noneho ahangaha handitse request mode. Tugiye guhitamo request mode. Ubwo hari get, hari post, hari head, hari put na delete. Ibi ngibi ubundi abantu bazi programming language yitwa PHP barahita babyumva cyane. Twebwe icyo turahitamo rero ni connect. Nitumara guhitamo connect, murabona ko hasi haranditse injection method. Ikintu dukora turahita tuza hano naho duhitemo, turahitamo normal. Tumara guhitamo normal, yamaze kugeramo tugiye gungwa kuri v tubyemeza. Nitumara kubyemeza turaza kuri utu dutablo dutandukanye turi hasi. Utu ni tablo abenshi bamenyereye muri Visual Basic, nayo ni programming language. Noneho ikintu dukora hano turemezamo, turagenda dushyiraho v ku magambo atandukanye. Hari nka online host, keep alive ndetse na user agent. Muri birebe neza cyane online host, keep alive nayo tuyitiking ndetse na user agent. Mu birebe neza cyane. Noneho tumara gukora ibyo ngibyo duhita tujya kuri generate. Tukimara kujya kuri generate tujye kuri save hasi. Tukimara kujya kuri save turagaruka inyuma. Nitumara kujya kugaruka inyuma, ikintu duhita dukora turakanda handitse ICMP settings. Noneho dukanda kuri ICMP settings turajya kuri choose ICMP mode. Ngira ngo murayibona, choose ICMP mode. Noneho duhita duhitamo handitse static frequency number. Murabona ko ubundi ahari hasanzwe aho bari bahisemo na handitse quicked seek number. Rero tujya kuri static hariho hambere. Noneho tujya kuri static, tukimara kubirangiza tugaruka inyuma. Ubwo ni back n'ubundi. Noneho nitugaruka inyuma turahita tujya ahanditse VPN connection settings. Muharebe neza VPN connection settings, nizere ko nta wasigaye.
noneho turareba ahanditse use VPN services, turebe ko use VPN service API, turebe ko iri on, mubirebe neza ngewe iri on, n'ubusanga itari on uhita uyigira on. Noneho ujye kuri auto connect VPN, nayo urebe ko iri ticked on cyangwa se iri on itari off. Ubwo nayo turareba ni auto connect VPN, murayibona hano hasi ko ihari iri off, tureta tuyigira on. Murabona ko mbikoze ikaba on, hakaza noneho na enable MPU scan is, urebe ko nayo iri ticked on. Enable MTU scan, murabona ko iri on, ngira ngo murabibona neza cyane. Nk'ubu ngubu nshobora kuyigira off nkongera nkayigira on, ni ibi ngibi. Noneho ikintu dukora, ibindi byose turabyihorera uko byari bimeze. Noneho tugaruke inyuma, nitugaruke inyuma tuhita tujya kuri MISC settings. Ubwo turakora back, tujye kuri MISC settings. Noneho tujya kuri MISC settings, tujye kuri wake lock, enable wake lock. Enable wake lock ubwo bivuze ko tugiye kwigira on, murabona ko yari iri off. Enable wake lock tugire on. Noneho tugaruke kuri page ya mbere, nizere ko ibintu mwabikoze neza, nukujya mukora mukagendana natwe ku buryo nta muntu uricamo n'ikintu na kimwe. Tugaruke kuri first page cyangwa se page yacu ya mbere, ya yindi iriho n'ijambo start. Noneho nitugaruka kuri page yacu ya mbere, turongera dusubire kuri udukoni dutatu nidusubira ku dukoni dutatu, tujye kuri account. Ahantu handitse account niho habanza. Account nitumara kwajya turashyiramo ya username yacu na password. Ubwo ngewe mubyibuka ko nakoresheje username ya Gilbert, hanyuma nkashyiramo na password ya Talent Media. Ubwo ni nabyo birimo, ndetse nkanda save, n'ubundi save tuyigiyeho. Murabona hasi hari ahantu handitse ngo random server. Noneho nituhakanda harita haza amaseva menshi atanga internet y'ubuntu. Ubwo turahera nko kuri server ya mbere banditseho gutya wenda ngo free server 1. Murabona ko iherereye United States of America. Turakandaho turebe ko hariho umwanya. Noneho nidukandaho tujye kuri start. Nitujya kuri start iratangira gutestinga cyangwa se kureba ko hariho umwanya kugira ngo ite iduha connection dutangire gukoresha internet y'ubuntu. Dutegereze, nisanga nta mwanya uhari, murabona ko bambwiye ko nta mwanya uhari, ubwo turajya ku yindi. Gutyo nawe uragerageza ku zindi, tujye nko ku ya gatatu, naho tujye kuri start, naho scanning. Mbibutse ko nyine harimo nk'iyo ugeraho ugasanga birakunze, bahise bakubwira ngo connection successful. Ubu nyine urategereza scanning. Haba hari amaseva menshi atanga internet y'ubuntu, urategereza scanning. Gusa iyi niyo step ya nyuma, nawe uragerageza izo baraguhereza. Ubwo haravamo imwe urageraho ugasanga connection ibaye successful. Connected, turebe ko irabasha kubona yo mwanya kuri iyi server. Urabona ko ndacyategereje, nawe ubwo urategereza, uragenda uhitamo server zitandukanye, zose ziba ari free. Ariko ikintu cyitonderwa, ushobora kubona idakunze kwiconnectaho bitewe nuko buri server iba ifite imyanya yagenewe guconnectaho. Ubwo nyine ushobora, hano urabona ko VPN engine is no longer, baratubwiye ngo iyi ngiyi bamaze kuyifunga. Batubwiye ngo bamaze kuyifunga, turajya ku yindi. Ubwo urabona ko harimo server nyinshi cyane zo mu bihugu bitandukanye. Izi server zose ugenda ugerageza, tuyaza wenda nk'iyi ngiyi yitwa Los Angeles. Ikindi kintu nanone, hari ubwo uconnecta server ugasanga nyine wenda bitewe n'amasaha murimo, ugasanga wenda ntiri guhita iba connecte. Urakomeza ukagerageza ukaza kureba iyo birakunda. Hari nko kuva wenda nko mu masaha ya mu gitondo nibwo inyinshi cyane ziba ziri gukunda.
ubwo ari mu gitondo wagerageza ntiwarenga nk'esheshatu utarabona iyo biri gukunda. Nk'iyi ngiyi yo muri Canada nayo dushobora kugerageza tukareba igasikaninga engine does not respond. Uragerageza, iyi niyo step ya nyuma. Izi nizo seva uko connectseho uyikanda ugahita ujya kuri start, then bakakubwira niba yemeye kuba connecte cyangwa se nibitemeye bitewe nuko wenda yujuje abantu bagomba kuba connecte kuri yo, cyangwa se bitewe nuko wenda ifite ikibazo runaka muri icyo gihe. Rero iyi niyo video yacu twabateguriye. Nukomeza kugerageza izindi seva uraza kugera kuri seva y'ubuntu ibe irakunda kuba connecte. Ngira ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Iyi ni Big Talent Media, njye na Gilbert Imana ikuzwe. Tuzasubire ku bindi biganiro ndetse n'ubundi bucukumbuzi. Murakoze cyane.